Mana data wa twese wera wa Isiraheli. Nibyo. Aba bantu basabiye umugisha guturutseho. Uyu ni dayimoni reka tumwirukane. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Zezezo peleto de sesetrave. Dayimoni sohoka. Muri aya mavi sohoka. Muri iki kirenge sohoka. Haguruka mu kwizera Yesu agukoreye igikomeye. Haguruka mu kwizera Yesu agukoreye igitangaza. Haguruka. Haguruka. Haguruka Yesu arakora. Komera Imana amashyi. Komera Imana amashyi. Komera Imana amashyi. Tambuka wemye. Tambuka buhoro buhoro. Tambuka Yesu arakora igitangaza. Ko nawe Imana igikoze. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Mwizina rya Yesu. Mwizina rya Yesu. Mwizina rya Yesu. Uyu mugongo no kugukorera. Ujye uzana simi kubaka igicaniro cyawe. Ukazana amabati agatwikira abantu ngo batanyagirwa. Uyu mugongo mwirukanye imbaraga za dayimoni. Hallelujah! Hallelujah! Bose turebe hano haraguru. Hallelujah! Amina. Ndagira ngo dusenye imbaraga z'umwijima. Ndagira ngo twirukane imbaraga z'abadayimoni. Ndagira ngo dusenye ibirindiro bya Satani. Hallelujah! Amina. Aharaguretse kuba haturuka n'umwanzi hajya haturuka n'imyuka mibi. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Iki kirere twakigabanye. Iki kirere twakibohoje. Abarwayi bagiye gukira. Imbohe zigiye kubohoka. Abananiwe bagiye kuruhuka. Mwizina rya Yesu. Iryo buye ngo warizagwira. Hallelujah! Hazavunagurika. Muvuge ngo amavuta mwomeho. Ndayakiriye. Hallelujah! Amen. Twaje gusenga hano ariko naye nabwiye Imana ngo urusengero nzinjiramo rwa mbere nkimara kuva mu bitaro hari icyo nzakora. Vuga ngo amen. Amen. Mana nziza, Mana data wa twese, urera cyane kandi urakiranuka. Kuri uyu musozi wa Muhingo turaguhamagaye. Amen. Ururuka wumve ubusabe bwacu. Ururuka wumve gusaba kwacu. Ururuka wumve. Haleluya. Uko tukwingiye. Abamama twahageze, abapapa twahageze, abasore n'abakobwa twahageze, abana batoya turahari, twese ingeri zose turahari. Dutegereje kumva kugira neza kwawe, dutegereje kumva icyo dushakaho uyu munsi. Mu izina ryawe ubiduhane n'imbaraga zidasanzwe z'umurengezi ari we Kristo Yesu urakoze. Amen. Haleluya. Amen. Abana bato haleluya. Twese haleluya. Amen. Ongera haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya we. Haleluya. Niba umuriro w'Imana kwaka kuri wowe. Haleluya. Amen. Uti amen. Amen. Ahantu umuriro w'Imana uri hari ibintu bijya bihagaragaza. Yego. Dayimoni arahunga. Nibyo. Indwara zirakira. Yego. Kanseri zirakira. Nibyo. Ibifu birahunga. Nibyo. Oya, ndetse imigongo irakira. Yesu nashimwa cyane. Aho umwuka wera ari abahanuzi barahanura ariko sinabonye hano bahanura. Cyangwa barabavujije nago muhanura mu materaniro. Turahanura. Yo Yesu we. Yesu wacu nashimwe cyane. Ahimbazwe. Bavuze ngo baratitira ariko ntago mutitira. Ko ntawatitiye ngo mbibone. Haleluya. Yesu wacu nashimwe cyane. Ahimbazwe. Jambo ryarambwiye ngo kuko umwami Imana izantabara nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma ntakorwa n'isoni, nicyo gituma mu maso hanjye hakomera hakaba nk'urutare, kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni. Imana itugirire neza. Amen. Birashoboka ko hari impamvu uri kubona zagutera kumwara muri iyi minsi. Birashoboka ko mu rugo uri kubona ibimwaro biri gukomanga. Birashoboka ko urimo kubona byinjiye. Birashoboka ko mu kazi uri kubona ibimwaro byahageze.
birashoboka kuri kubona isoni zagukoze muri ijambo rigusubizamo imbaraga. Nje kukubwira ijambo riguhembura umutima wawe. Nje kukubwira gukomera kw'Imana. Nje kukubwira ubutabazi bw'iyaremye isi yarangiza ikabamba ijuru hejuru. Uyu nguwo bamwita Imana nyamana, kandi mu buhanga ntabwo ahinduka. Hejuru y'abanyabwenge yitwa Imana, hejuru y'abagabo yitwa umugabo usumba byose. Amen. Yo, haleluya. Amen. Amen. Irabizi kukuruta ibibazo byawe. Amen. Irabizi kukurusha ingorane urimo gucamo. Irabizi kukurusha iby'abakurwanya. Oya, ibizi kukurusha iby'amarozi bakuruga. Nani tugirire neza cyane. Amen. Yo, ndikumva ijwi ry'Imana rimbwira ngo iyo nishabuka bagutega igiye kubatumuka nusigara uhagaze mu izina rye. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Umugabo bita Dawidi, bene se bagiye inama. Haleluya. Noneho bene se ngo bashaka kwica iyerekwa, bamwohereza mu ishyamba kuragira iki? Intama. Nabyumvishije. Kugira ngo atagaragara hehe? Mu rugo. Kugira batamubona hehe? Mu rugo. Ntamenye amakuru y'ibwami, ntamenye uko bigenda, ntamenye uko bikorwa, ntamenye nuko babivuga. Haleluya. Amen. Ariko ndagira ngo ubwire ijambo rivuga ngo Imana ishobora kugusanga no mu mwobo igasohoza umugambi wayo n'isezerano ryayo kuri. Amen. Imana yagusanga no muri gereza igasohoza umugambi wayo n'isezerano. Imana yagusanga mu burwayi ikagukiza, yarangiza igasohoza umugambi wayo n'isezerano. Imana yagusanga mu bukene igasohoza umugambi wayo n'isezerano. Imana yagusanga mu murima uri muhinga, cyangwa uragiye amatungo, cyangwa wagiye gushaka ibyo kurya byayo, cyangwa nawe wagiye gushaka ibyo kurya byawe, igasohoza umugambi n'isezerano kuri wewe. Haleluya. Amen. Imana iduhana umugisha. Benshi baracyafite amatsiko, ninde agiye kutubwira ijambo ry'Imana? Yitwa nde? Ni muntu ki? Haleluya. Amen. Hari abantu bafite ayo matsiko se? Fite inyinya. Niba hari n'undi uyifite yerekane, ntacyo bitwaye. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yesu ahimbazwe. Nuko nisanze, nuko nibonye, nta ruhare nabigizemo, nta manuka yabaye ngo iyo nyinya iboneke, nuko Kristo yabishatse mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, Amen, amen. haleluya, haleluya. Amen. Vuga amen, usenyere Satani mu ruhande rwawe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bose turebe hano haraguru. Haleluya. Amen. Ndagira ngo dusenye imbaraga z'umwijima. Ndagira ngo twirukane imbaraga z'abadayimoni. Ndagira ngo dusenye ibirindiro bya Satani. Haleluya. Amina. Aharaguretse kuba haturuka n'umwanzi, hajya haturuka n'imyuka mibi. Nibyo. Reka dutere haleluya 3 ziri mu mavuta, ziri mu mbaraga, zigiye gusenya mu ruhande rwawe, maze wakire ibyasenyutse, utangire wubake, wamatane n'Imana, ubone gukora kw'Imana mu ruhande rwawe kuje. Amen. Kabiri gatatu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Duhindukirire turebe hano. Haleluya. Amina. Ndagira ngo dusunike kure. Turebe hano, turebe hano. Buri muntu wese arebe hano ko mwuko mpagaze, buri muntu wese ahagarare muri position. Haleluya. Ndagira ngo tugire ibyo dusunika inyuma. Haleluya. Ndagira ngo tugire ibyo twirukangaho, tugiye kubivunagura mu izina rya Yesu. Tugiye gufata mbiri imitego ya Satani, tugiye gufata mbiri ibitero by'abarozi, tugiye gufata mbiri abadayimoni, tugiye gufata mbiri gukora kose kwa Satani. Zamura haleluya mu ruhande rwawe. Zamura haleluya. Haleluya. Zamura haleluya. Zamura haleluya. Zamura haleluya. Zamura haleluya. Zamura haleluya. Amen. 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 Yo dayimoni urashya, turebe hano. Turebe hano.
haleluya. Amina. Nababwiye hari imbaraga, izo mbaraga ni iz'igitangaza, izo mbaraga ziboneka mu maraso ya Kristo, izo mbaraga ni iz'umwuka wera, izo mbaraga zirategeka, izo mbaraga zifungura mariage, izo mbaraga zifungura imibereho, izo mbaraga ziduha ubuzima. Aya madirisha y'aha ntago ajya akinguka, ariko kuki adakingurwa se? Dukeneye umwuka mwiza uvuye hanze. Mwagize umugisha mwe mutura mu ishyamba, abandi bararyifuza. Uzarebe ko abazungu batava i Burayi bakaza kugura pariseri hano. None mwewe murafungirana uwo mwuka ibitubahereza, abandi bawifuza. Imana itugirire neza cyane. Haleluya. Amina. Turacyari mu mbaraga zo gusenga, turacyari mu mbaraga z'amavuta, Nibyo. turacyari mu mbaraga zo gukinguza, Amena. turacyari mu mbaraga zo kubohoza. Yego. Haleluya, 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 Hallelujah. Amen. Lopede soze tribe. Nibyo. Turebe hano ku gicaniro, turebe hano ku gicaniro, turebe hano ku gicaniro. Aha uretse kuba haturuka ijambo ry'Imana rihembura imitima yacu, aha hajya habohokera n'amasezerano yacu. Reka turebe hano ku gicaniro. Yo, zamura ibiganza byawe, zamura ibiganza byawe. Nibyo. Tangira upepera Imana yatumije ugera mu nzu yayo. Amen. Tangira upepere Yesu watumije uboneka uyu munsi. Tangira, haleluya. Amen. Tangira upepere, tuzamure haleluya z'umuriro, tuzamure haleluya zisenya. Kabiri gatatu, haleluya, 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 amen, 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 haleluya. Amina. Chabugufi wuname mwene data, chabugufi wuname, Nibyo. chabugufi wuname, chabugufi wuname, haleluya. Tugiye gutera, ndago mvuze gusutama, mvuze guca bugufi tukunama. Uku nguku ndimo mbikora, uku nguku ndimo mbigenza. Nibyo. Chabugufi wuname, haleluya. Amen. Tugiye gutera, haleluya. Tugiye gufunga amarembo ya Satani, tugiye gufunga amarembo y'ikuzimu, Nibyo. tugiye gusenya gukora kw'abadayimoni, Izina rya tugiye Yesu. gutera bombe ikuzimu. Nibyo, Mu kwizera nibyo. tugiye kubohoza, mu kwizera tugiye. Kabiri gatatu, haleluya, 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 amen, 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 amen. Mwongere muhaguruka turebe hejuru. Yes. Yo, Ai! aha ngaha niho amasezerano yacu amanuka aturutse. Aha ngaha niho gukora kw'Imana kujya guturuka. Haleluya, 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 haleluya. Tugiye gutera haleluya eshatu z'umuriro, haleluya zo kubohoza. Satani ajya afunga amasezerano yacu, Imana ijya iduha imigisha Satani akazirika, ariko tugiye gukinguza, tugiye gufunguza mu izina rya Yesu. Amina. Kabiri gatatu, haleluya, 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 amen, amen, amen. Dukomere Imana yacu amashyi, dukomere Imana yacu amashyi twicara, dukomere Imana yacu amashyi twicara. Haleluya, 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 Amen. haleluya, haleluya. Amen. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe. Umuntu uri kumva izo mbaraga ziri kumukoraho, Amen. natere haleluya, Hallelujah. amen. Ndumva imbaraga z'umwuka wera zitangiye kuza. Nabonaga Satani arimo akurura abantu, nabonaga arimo yinginga abantu, abandi arimo abasinziza, abandi arimo abakoraho ababeshya, abandi arimo abongorera. Bwira Imana n'iki nakora muri iri teraniro, bwira Imana gira icyo ukora. Ururuka njyewe ndi umuntu nambaye inyama n'amaraso, haleluya, ariko data wa twese yururutse. Byashoboka, byakwemera, mu ruhande rwawe byashoboka, mu kazi uri gukora byatungana, muri famiye byashoboka, haleluya. Yesu aramanutse aje gukorana nawe, aje kuvugana nawe muri uyu mwanya. Tega amatwi,
Haleluya, tega amatwi Amen. kuko hari icyo Imana igiye gukora hano. Haleluya. Yego. Ndimo kumva ijambo rimbwira ngo dayimoni yatorotse. Yatorotse. Dayimoni yatorotse. Haleluya we. Iki kirere twakigabanye, iki kirere twakibohoje. Amen. Abarwayi bagiye gukira, Yego. imbohe zigiye kubohoka, Ayiwe. abananiwe bagiye kuruhuka mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Amuke mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe uko bwanditswe na Yohana ibice 17 turasoma umurongo wa 21. Haleluya. Amen. Niba ibihugu bigira ingabo z'isi, Yesu natwe yaradutoranyije muri ministeri ye. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana ibice 17 tugiye gusoma ku murongo waho wa 21. Undi abanyaruka turebere mu bami ba mbere ibice 18 ku murongo wa 30 arageza 39. Babo bose babumwe Bose babumwe nk'uko uri muri nge, nk'uko uri muri nge, data nkaba muri wowe, data nkaba muri wowe, ngo nabo babe umwe muri twe, nabo babe umwe muri twe, ngo ab'isi bizere ko ari wowe wantumye, ngo ab'isi nabo bizere ko ari wowe wantumye. subiramo. Babo bose babumwe nk'uko uri muri nge, Abo bose babe umwe nk'uko uri hehe muri nge, data data nanjye nkaba muri wowe, nanjye nkaba muri wowe, ngo nabo babe umwe muri twe, nabo babe umwe muri twe, ngo ab'isi bizere ko ari ab'isi bizere ko ari wowe wantumye. Imana itugirire neza cyane. Haleluya. Iri jambo urisomye ntabwo abantu bashobora kuryumva. Haleluya. Iri jambo abaryumva ntabwo babasha kurisobanukirwa hatarimwe imbaraga z'ikiyemwe z'umwuka. Haleluya. Ijambo Amen. riratubwiye ngo bose babumwe. Haleluya. Nkuko nanjye ndi muri data, maze ngo uwo data, haleluya, ngo ayereka ab'isi bose nabo babumwe muri twe nkuko, haleluya, nawe bangize ku bumwe. Haleluya. Ndagira ngo tuganire ku jambo rivuga ubumwe dufitanye n'Imana. Haleluya. Amen. Ubumwe dufitanye n'Imana Kristo hariya yabugaragarije muri Yohana. Yohana abwandika, haleluya, cyangwa budutangariza. Yohana yabonye ko hakwiriye kubaho ubumwe. Haleluya. Yabonye ko abantu bakwiriye kubaho mu bumwe. Haravuga baririmbiye mu bumwe, ntago batera korasi ngo basigane, umwe nananirwa abandi bamurebe nk'abaje kureba kamera cyangwa televiziyo, kubera ko nta bumwe bugize ute buhari. Kubera ko nta bumwe buhari, bahamagara abadiyakoni bakamera nk'abadahari. Kubera ko nta bumwe buhari, ukagira ngo n'umwe ni babiri batatu, kandi iteraniro ryuzuye iki? Abadiyakoni. Ijambo ubumwe ni ikigaragara ko habayeho gusenyuka. Iyo habayeho gusenyuka niyo habaho gusana cyangwa kubaka cyangwa kuvugurura kugira ngo habeho ubumwe. Haleluya. Murimo murankurura neza, murimo murankurura neza yemwe, cyangwa ntabwo muri kunyumva? Yohana 17:21. Reka nanjye nsome. Ngo bose babumwe nkuko uri muri nge, data nanjye nkaba muri wowe muri twe, wab'isi bizere ko ari wowe wantumye. Nanjye mbahaye ubwiza wampaye ngo babe umwe nkuko natwe turi muri mwe. Imana itugirire neza cyane. Haleluya. Impamvu abaririmbyi badahuza no gupingana
yambaye agakoti, none se buriya kari akajipo ngewe ndayabuze, ndayabuze, none se kariya gakweto arabona ngewe nkabuze. Aho hari ubumwe, sari guteretana na runaka kabureka, ndabyica ndabivanga ndabizambaguza. Wari ubizi? Wagize ngo runaka nubwo turirimbana ni umukobwa yavanye mwinda izo enye, iya kane yari muhitanye ni njyewe wamusengeye, nuko Imana ibiramwibutse. Karabaye rero. None runaka koko yakuye mwinda zine, kakaba karabaye. Murumva harimo ubumwe, bari kubaka. Runaka ejo bundi bamuhanuriye ndi kumva ko Imana iramukorera igitangaza, kabureka turawuzamuka. Ndabirambiwe turayiza, abantu bajya bazamuka ndabirambiwe, nakanyarira nzajyayo, maze nanjye nzamugirayo mwereke ko nasenze Imana igira ute, ivuga, igira ute. Imana igivuga isenya, Imana irubaka, Imana ishaka ubumwe, ishaka ko tubumwe. Ndimo ndavuga mu baririmbyi n'abanyamasengesho, hari ubumwe yemwe. Korari ifite ubumwe, umwe azamura korasi, batatu bakamwakirira hejuru, korari yose ikavugira rimwe, bakajya mu mwuka, abandi bagahanura, indimi bakazivuga, ubundi igitangaza kigakoreka hehe? Muri korari. Ariko ikizakwereka ko korari idafite ubumwe, umwe azatera ugire ngo ni ikiraka bamuhaye, ahubwo abandi bameze nk'abakoresha bategereje kumuhemba. Baramureba ukagira ngo ntibafatikanyije, ukagira ngo ntibari kumwe, ukagira ngo ntibajyanye, nuko yatambira Imana dindiridiri. Wa muziki wa mucuranzi bawe yaba ushyizemo yabanyaganyega, ariko se nanga cya runaka kibyina, kiba kizunguza mu bikize. Yaba ari muremure ngo n'uburebure bwacyo, yaba ari mugufi n'uburyo areshya n'ipine ry'ingorofani, yaba ari inzobe ngo dore uko atukura, yaba ari urukara nkanjye hano ati dore uko gisa. Kubera ko nta bumwe buhari, uretse n'umurimo w'Imana no mu rugo ntibigenda neza yari nta bumwe. Umugabo arahaha agatsimba, umugore yaronka agatsimba, umwana yagira icyo abona agatsimba, make buri wese ni nirwaneho, undi nirwaneho, undi kakaba karabaye. Icyo gihe hahaguruka umwuka mubi witwa ishyari. Iyo umwuka w'ishyari uhagurutse, uwo mwuka wo ni nabwo burozi bwa mbere. Umwuka w'ishyari iyo wagaze mu banyamasengesho, umwuka w'ishyari iyo wagaze mu baririmbyi, umwuka w'ishyari iyo wagaze mu badiyakoni, umwuka w'ishyari iyo wagaze mu itorero, iyo wagaze muri famiye, amarozi ahita ahaguruka. Abantu baricana umufiririzo. Haleluya. Imana ibarinde umwuka w'iki? W'ishyari. Nigeze mbona umunsi umwe umusore yigeze ajya gutereta ahantu, turi kumvikana, noneho abakobwa babiri ntibakunda ko mugenzi wabo akundana n'uwo mukobwa. Barangije baragenda bajya kumushakira uburozi. Bagiye kumushakira uburozi, umukobwa baramubwira ati hari ahantu twabonye turi gusenga, ako kanya kegahita gisohora. Nanyumvishije kandi ari critique bakoze.
batumira undi mukozi w'Imana, bategura n'amafunguro bagira ngo bamukindurire aho ngaho. Haleluya. Wa mukobwa yari umunyamasengesho kandi afite amasengesho atavangiye. Haleluya. Barangije bapanga umunsi, arababwira uyu munsi sinaboneka, ahubwo mwihangane dupanguye. Bagiraga manza asengera urwo rugendo. Haleluya. Gira mugenzi wawe ngo Imana iratabara. Gira mugenzi wawe ngo Imana iratabara. Gira mugenzi wawe ngo Imana irasubiza iyo yizeye. Iyo uyinambyeho ntiyagukoza isoni. Umva icyabaye rero. Sibamaze gusezerana undi munsi. Haleluya. Sibamaze gusezerana undi munsi. Wa mukobwa afata iminsi 3 ariyiriza. Ndangije umwuka w'Imana muza haramubwira ariko nubwo ugendana na barunaka, nubwo mwambara imyambaro isa, nubwo mujya mwiyogoshesha kimwe, nubwo mwisiga amavuta amwe, urabazi, basengere Imana iraguha umugisha. Umvishije icyo umwuka agira abandi, basengere Imana iragira ute, iraguha umugisha. Umwana w'umukobwa afata amasengesho y'iminsi 3, asengera bagenzi be 2 kuko bagendanaga bose ari 3. Arangije asenga umunsi wa mbere wisengeye, asenga uwa kabiri awusengera mugenzi we, asenga uwa gatatu awusengera n'undi mugenzi we. Ya minsi 3 bigize ute, ibirarangiye. Mbiki Imana yamubwiye. Imana yahagurukije umuhanuzi kwekwera iti pa naho ngaha barahageze. Aturabizi Imana ikuvanyeho urupfu. Warugiye gupfa mu minsi 7 kandi waruribagirana vuba cyane. Warugiye kwicwa na bagenzi bawe, dore runaka na runaka ku butumire bagutumiye. Uzabujyemo, ntuzarye ntuzanywe, uzababwira ati mbasabiye umugisha ku Mana ku byo mwakoze, gusa witahire. Haleluya. Sibwo umukobwa bwakeye arakaraba. Buriya rero hari ikintu namaze kubona. Buriya abakobwa niyo yaba ari umukene, aragerageza kihinda agashaka ibirungo za makeup ibiki byose, agasokoza akagira gute, mwana ahura akanagerageza akakwereka n'inyinya, ukagira ngo hari umunezero kandi mu mutima byasibanganye. Nayo ni impano Imana yahaye abagore cyangwa se igitsina gore, kugaragaza ibyishimo kenshi cyane mu gihe cy'umubabaro cyangwa n'icy'umunezero, bakagerageza kwishakamo ibyishimo no kubigaragaza. Imana ikibahera umugisha. Ariko abantu bajya bafunga isura, abona b'Imana igire gute, ibababarire. Noneho muzi cyabayeho mwabantu mwe, baragiye barategura, bari bazi birya akunda. Haleluya. Bari bazi icyo akunda kunywa. Yakundaga ji bita Inyange, barayishaka bashyiraho. Noneho barasenga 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 barasenga, atumva uko Imana ivuze, barahanurirana. Nuko ni kuri finali hageze, bazana bya byo kurya, bazana bya byo kunywa. Arababwira ngewe ndimo ndasenga, kandi muzi ko ubutumire twari dufite hano bwari ubwo gusenga. None simbasha kurya, amasaha yanjye yo kurya ataragira ute, ataragera. Kandi kubyo mwateguye Imana ibaha umugisha bene data. Arangije aritahira. Baramubwira aho yaho, waba udusuzuguye sinzi biki n'ibiki. Arangije arababwira ngo ibi byo kurya mwabiguza ngahe, hatagize n'umwe uva hano, hatagize icyo musubizayo, mwemere mubirye, amafaranga mwakoresheje nyakube 3 nyabaye. Arababwira ngo nahoze mbasekera, mpora nishimanye namwe, turagendana, ariko gahunda yanyu ndayizi, imigambi yanyu ndayizi, ibyo mwakoze ndabizi. Murashaka kumbwira iki? Mwangiriye ishyari narabakundaga, ntabwo nigeze mbahemukira na rimwe, sinigeze mbavuga nabi, sinigeze
mbasebya, sinigeze mbanegura, sinigeze mbavuga nabi, ariko dore icyo mumpembye, murashaka kunshingura. Niba bishoboka munshingure basi, mbagaze ndi muzima, mwicamu z'uburozi, munshukisha amasengesho. Haleluya. Ijambo twasomye riratubwira ngo dukwiriye kuba umwe, namwe mwese mukaba umwe muri twe nk'uko twabaye umwe muri Kristo, kandi mukanizera ko data wantumye kuri mwe ari we uduhaye ubu bumwe. Ubwo ni ubumwe Kristo yashoboye kugaragaza, yashoboye kubonekesha, abantu barabubona, abantu barabwumva, bugaragarira abantu, bizera Imana, barayiringira. Haleluya. Ndagira ngo mbabwire ubundi bumwe gakeya. Reka umuntu afite Bibiliya adusomere mu Bami ba mbere ibice 18, turahera 30 tugeze 39, aragenda asoma gake gake. 18 Abami ba mbere wa 30. Murongo wa 30 uravuga ngo, murongo wa 30 uravuga ngo iki? Eliya ahera akabwira abantu bose ati nimunyegere. Nuko buhoro buhoro. Nuko Eliya ahera akabwira abantu bose ati nimunyegere. Nimunyegere. Bose baramwegera. Bose baramwegera. Asana igicaniro cy'Uwiteka. Asana igicaniro cy'Uwiteka cyari cyarasenyutse. Uhagazaho. Haleluya. Nuko Eliya abwira abantu bose ati nimunyegere. Nuko bamaze kumwegera, harangije ngo asana igicaniro cy'Uwiteka cyari cyarasenyutse. Imana itugirire neza cyane. Komeza. Nuko Eliya yenda amabuye 12. Yenda amabuye 12. Uko umuryango wa bene Yakobo wanganaga. Uko umuryango wa Yakobo, uko umuryango wa bene Yakobo wanganaga. Ariwe ijambo ry'Uwiteka. Ariwe ijambo ry'Uwiteka. Ryagezeho riti. Ryagezeho riti. Isiraheli niryo ribaye izina ryanjye. Isiraheli niryo ribaye izina ryanjye. Komera Imana yacu amashyi. Nagira ngo uburekere aho ngaho, ababishaka kurushaho barasoma hariya baharangiza kugeza 39. Haleluya. Amen. Umugabo bita Eliya, ndagira ngo muvugeho gake kuko byinshi mubizi kundusha. Haleluya. Eliya yatumwe hariya kuvuga ubutumwa bwiza, nkuko nawe watumwe kuvuga ubutumwa muri korali, watumwe kuvuga ubutumwa mu bakristo, utumwa kuvuga ubutumwa mu banyamasengesho. Eliya nawe nuko yatumwe. Ageze hariya arangije asanga abantu baratatanye. Haleluya. Bacitsemo ibice bibiri. Ndetse ariya mabuye asomwe hariya n'abantu, agereranywa n'abantu. Bariya abantu bagereranywa n'imiryango 12 yo kwa Yakobo. Imana itugirire neza cyane. Bariya abana 12 bo kwa Yakobo bari baracitsemo nabo ibice bibiri. Haleluya. 2 bari mu majyaruguru, abandi 10 bari mu majyepfo. Imana itugirire neza cyane. Nuko Eliya aravuga ati niba izina ry'Uwiteka ryarahindutse Isiraheli, Isiraheli ikaba yaracitsemo ibice, birakwiriye ko tumanza tugasana iyi miryango. Iyo miryango yayikoze mu kigeranyo cyageranyaga n'igicaniro. Harangije aravuga ngo biradukwiriye ko igihe nk'iki dusana igicaniro cy'Uwiteka. Imana itugirire neza cyane. Nuko iyo usomye hari hepfo bakwereka ibipimo byasabwaga, bakwereka ibipimo byari bikenewe, bakwereka uko igicaniro cyagombaga kuba kiri. Imana itugirire neza cyane. Nuko izo mezire zose barazuzuza. Harangije ngo atora amabuye 12 hagereranywa n'abana 12 bo kwa Yakobo. Haleluya. Ndagira ngo ngubwire ko Yesu yagutoranije
agutoranya mu magana menshi y'abanyabyaha, agutoranya mu magana menshi y'ababeshi, agutoranya mu magana menshi y'abasambanyi, agutoranya mu magana menshi y'abasinzi, agutoranya mu magana menshi y'abatukanyi. Arangije kugira umwe muri ya mabuye, akugira umwe muri uriya muryango. Aragira ngo agusane, aragira ngo akubake, aragira ngo akuzuze n'Imana, aragira ngo aguhuze nayo kuri uyu mwanya mwiza cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Ese weho wari usenyutse, urumva ukeneye kubakwa, urumva ukeneye kubakika, nk'uko ariya mabuye yongeye guhuzwa. Abiri yarari mu majyaruguru, 10 yarari mu majyepfo, agahuzwa nuko ngo agakikiza igicaniro. Niko ijambo ryambwiye. Nuko ngo amaze gukikizwa igicaniro, ngo bacukura uruhavu rwari rufite ngo nka metero n'igice. Imana itugirire neza cyane. Barangije ngo bubaka igicaniro. Bamaze kubaka igicaniro, aho hantu hari amaturo bari baje gutura Uwiteka. Barangije bashyira kuri cya gicaniro. Nuko ngo Eliya arangije arasenga, aravuga ngo Uwiteka we, niba ari wowe Mana, usubirisha umuriro, bimenyekane Isiraheli hose, bimenyekane mu banyanga, bimenyekane mu bapingayi, bimenyekane mu badasenga. Haleluya, wowe Mana, bimenyekane mu baririmbyi, bimenyekane mu banyamasengesho, bimenyekane mu bakristo, bimenyekane muri karitsiye ko ari wowe Mana. Haleluya, utwika igitambo. Haleluya. Nuko izina ry'Imana ryamamara Isiraheli hose, ryamamara haleluya mu midugudu yose, ryamamara mu bakuzi bose ko ariyo yavuze, ko ariyo yagutabaye, ko ariyo yakugiriye neza. Pepera Yesu wakoze iyo mirimo n'ibitangaza mu ruhande rwawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yo, ragira umubwire ko ariya mabuye ari abantu. Haleluya. Bongeye kugaruka kuri wowe. Iriya yagereranywaga na Kristo. Haleluya. Kristo agereranywa na Saro. Haleluya. Yesu wacu nashimwe cyane. Kristo agereranywa n'iki? Na Saro. Urabona Saro, dushobora kuba twese turi famiye, dutaha mu nzu imwe. Yenda ngewe ndumukozi, nagiye gukora, amasaha yo gutaha arageze. Burya yutashye ugera muri Saro, ukamanza ukicara ukaruhuka, ugakuramo inkweto, ukitegura uburyo ushobora kwinjira muri dushe. Abagiye guhinga iyo batashye baca hehe? Muri Saro, bakamanza bakaruhuka, bakibuka urugendo bakoze bagiye guhinga. Haleluya. Abagiye ku mashuri nabo iyo batashye baruhukira hehe? Yemwe muri Saro. Haleluya. Bakamanza bakicara, bakibuka uko urugendo rwo kwiga rwagize ute? Rwagenze. Haleluya. Abagiye gucuruza nabo ngo batahe baruhukire hehe? Muri Saro. Yesu numwe na Data wa twese. Haleluya. Amen. Natwe turi umwe na Kristo. Niyo mpamvu bidukwiriye ngo turuhukire muri we, muri Saro. Niyo mpamvu twese tuza tugahurira hehe? Yemwe muri iyo nzu ya Data, kandi tugasohorera muri Saro, ariho muri Kristo Yesu. Imana itugirire neza cyane. Wagera mu cyumba udaciye muri Saro se? Oya. Waba ukoze ibyo bita shortcut. Icyo gihe bagufashe bana imbwa yakurya nk'igisambo cyari kije kwiba mu rugo, kuko ntiwaciye hehe? Muri Saro. Waciye mu cyanzu, waciye ahadashyitse, waciye ahatari ngombwa, ndetse bugorobye bagutera n'ibuye bagize ngo ni umwanzi. Kubera iki? Wanyuze ahatanyurwa, wanyuze ahatari ngombwa. Haleluya. Icyo nari maze iminsi ndimo mbona nuko abana arizo nzira bacaga. Abantu ntago bashaka guca mu rugo ngo bace muri Saro, ahubwo barashaka guca iyo hirya mu bikari, barashaka guca mu mihati, barashaka guca mu rugo, mu ruzitiro, barashaka kunyura iyo hirya ku ruhande. Haleluya. Barangiza ngo inzira zose ngo zigera he? Oya, oya, oya. Inzira igera ku Mana Data wa twese tumaze kuyibona ko Yesu agereranywa na Saro, kandi uciye muri Saro abaciye muri Kristo.
Kristo, uciye muri Kristo agera kuri data. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Rero Uwiteka yongeye kohereza Eliya. Eliya ari we njyewe, ngo tuze dusane igicaniro cy'Uwiteka cyari kimaze gusenyuka hano. Abantu b'imuhingo mwari mutumvikana, Yesu arashaka ko mwumvikana. Ingo zanyu zari zisenyutse, Yesu arashaka kuzubaka, kandi akazubaka binyuze muri saro, bice mu mucyo, bice hakwiriye. Abanyamasengesho batatahirizaga umugozi umwe. Haleluya. Arashaka ko batahiriza umugozi umwe, bakaba umwe na Kristo. Ndetse namwe Imana yari ibazanye ngo mutore ino message hano, mubumwe na Kristo. Haleluya. Yesu wacu nashimwe cyane. Ndagira ngo uyu mwanya wa none wakongera ukibaza, ese niki nakora kugira ngo nanjye mboneke muri aya mabuye 12 yatoranyijwe, maze Uwiteka atwubake, adukomeze, twubakitse. Haleluya. Amen. Yesu araguhamagara. Haleluya. Waba uri mu kabari, Yesu araguhamagara. Waba uri mu ishamba, Yesu araguhamagara. Waba uri mu kubesha, Yesu araguhamagara. Waba ukiri mu businzi, Yesu araguhamagara. Waba ukiri mu misururu, hano nabonye hari amasaka akora n'amahano, naho waba ukiyirimo, Yesu araguhamagara. Aragukeneye Yesu. Aragukeneye Yesu. Waba uri umucuranzi, waba uvuza ingoma, waba ukoma mu mashyi, waba uzi kuririmba ijwi ryiza cyane, uko waba uri kose, Yesu aragukeneye. Niyo mpamvu Yesu yakuzanye ngo iyi message ikugereho. Haleluya. Nuko ashaka kukubohorera ibyawe byanyazwe, nuko ashaka kugushyigikira mu rugendo rwawe ufite uyu munsi, nuko ashaka kugukiza za ndwara zikumazeho iminsi, nuko ashaka kuguhereza akazi ngo ugakore, nuko ashaka kuguhereza ubuzima ngo ugire ubuzima bwiza, nuko ashaka kuguhereza imibereho ugira imibereho myiza, nuko ashaka kukurengera. Haleluya. Amen. Ese witeguye kugirirwa neza na Kristo? Urashaka ko Yesu akubakira urugo? Urashaka ko Yesu agukingurira ya mariage? Urashaka ko Yesu aguhereza icyo umutima wawe ukeneye mu gihe nk'iki? Yo, haleluya. Icyo ukora ni kimwe gusa, Yesu akeneye kuba umwe nawe. Haleluya. Nkuko nawe yabaye umwe natwe, ndetse akaba umwe na data. Haleluya. Amen. Uri kumva ugiye gufata iya mbere ngo wubake ubumwe muri korari? Urumva ugiye gufata iya mbere wubake ubumwe mu banyamasengesho bagenzi bawe? Haleluya. Muririmbyi wa 88 hari indirimbo yaririmbye ngo iki? Yaririmbye ngo numva Yesu anyemeza ko mbuze imbaraga, ngo njye musenga iteka ntacyo nzamuburana. Haleluya. Ese uremera kumvira Yesu? Uremera kumusenga iteka? Uremera kumwiringira? Uremera kumwizera? Uremera kubana nawe? Imana itugirire neza cyane. Ndagira ngo dusenge Imana, ndagira ngo dusenge Imana. Haleluya. Ariko utekereza uyu munsi wa none, niki Yesu avuganye nanjye? Ese ubu bumwe bwari bukenewe? Ese koko birakwiriye ko nanjye ngira ubumwe n'abagenzi banjye? Birangiriye ko ngira ubumwe mu murimo w'Imana? Birangiriye ko ngira ubumwe uko ndimo ngenda? Haleluya. Yewe namaze kwiyemeza, imvura nigwa tuzaba umwe, izuba niriva tuzaba umwe, inzara nitera tuzaba umwe, nirangira tuzaba umwe, ibyishimo nibiza tuzaba umwe, n'umubabaro nuza tuzaba umwe. Imana itugirire neza cyane. Nazamutse imisozi ndatambika, amakoro arankubita aranyica, mpindura inkweto biranga, ndagenda numva ndarushye, ngira isoni zo kubwira abo twari kumwe ati ndananiwe, kuko nabonaga bari bunanirwe kundusha. Ndihangana nkagenda nkumva nenda gusubira inyuma, imisozi ndagenda, noneho ngira nkagucya nkajyana ikirenge bunyabasaza, bakanseka nkababwira ati
ni gakeya ariko nuko nari ntamenyereye izi nzira, naho ubundi rwose ati nzi kugenda no kubarusha. Haleluya. Ndagenda ndaruha nkajya mbabaza ati ariko se buriya harabura iki ngo tugereyo. Haleluya. Bakambwira ati urugendo ruracyari rubisi. Ndavuga uyu mugabo bita Eric kabisa yaravunitse bikomeye, inshuro zose yageze iwacu yaravunitse bikomeye. Ndebye uko urugendo rungana, ndebye umuruho nagize. Murazi ko aba bakobwa banjye bamwe barebare bazi kubyina bakavuna umugara, mwabonye ko byabananiye. Kubera iki? Kubera umunaniro. Haleluya. Numvisha umwuka w'Imana njeho, ntangira gusenga bucece, mbwira Imana ndashaka kuba umwe nawe. Ndabyibutse cya gihe wazamukaga umusozi Getsemani ukabira ibyuya bivanze amaraso, nta kindi wariho. Haleluya. Warasengaga ngo tubone agakiza, wasengaga ngo tubone amahoro. Nanjye ndakwinginze nyohereza imbaraga. Ndabona uru rugendo bitanyoroheye kurukora. Ngeraho nkenera amazi ndayabura. Haraho nageze mbaza energy barambwira ngo izo ntizihaba hano, aha twicururiza urwarwa n'amasaka, ibindi ntubitubaze keretse ukeneye izipfundikiye. Nizo nagendaga mbona mu maduka aho nacaga. Ndababwira izo nanjye sinazishobora kuko si umuhamagaro wanjye. Imana itugirire neza cyane. Mbabwire ngo nshuti bakundwa bene data, Yesu hari icyo azaguhembera. Azaguhembera icyo wakoze, azaguhembera icyo wakoze, azaguhembera icyo waretse. Icyo ngicyo nicyo azakwishurira. Kandi ijambo ryarambwiye ngo nitumwegere, niwe buye ryanzwe n'abubatsi, ariko ku Mana iryo buye ryabaye iryo gukomeza imfuruka. Iryo buye ngo rizagwira. Haleluya. Hazavunagurika, niko ijambo ryambwiye. Yesu nashimwe cyane. Yesu urumva ushaka kuba umwe na Kristo? Yesu urumva ririya buye ukwiriye gutoranywa nkaryo? Urumva ukwiriye kuba muri ariya mabuye yatoranyijwe? Haleluya. Ndagira ngo nkubwire Imana y'abakire, nkubwire Imana y'abakene, nkubwire Imana y'abatize, nkubwire Imana y'abize, kandi ikabagirira neza bose icyarimwe, mu gihe kimwe, ku munsi umwe, mu isaha imwe, ku munota umwe, mu isegonda rimwe. Abaririmbyi baririmbye ngo niyo haba ku manywa Imana igira ute yemwe iratabara. Naho bwaba bugorobye ntabwo itinya umwijima. Imana yacu igira ute iratabara. Haleluya, haleluya. Ntabwo Imana yacu igitinya abarozi, ntabwo Imana yacu igitinya imanza, ntabwo Imana yacu igitinya gereza. Haleluya. Kuko Paulo na Sila ngo basohotse muri gereza ku manywa nyaruhanga. Haleluya. Mu gicuku cya nijoro Imana irigaragaza. Haleluya. Birashoboka ko nawe ikibazo wari urimo ugiye kugisohoka mu uyu mwanya. Pepera Yesu ukoze igitangaza ku buzima bwawe. Ndikumva ijwi ry'Imana rimbwira ngo hari ibuye rihagurutsa ku biganza byawe. Iryo buye ryakire, kuko iryo buye ari umugisha kuri wowe. Hari ibuye rihagurutsa mu rugo iwawe, kuko iryo buye rije kurukomeza. Loto de sese trave pashereke seside. Ndimo mbona imbaraga z'Imana zikumanukira. Ndimo mbona umwuka w'Imana akugarutseho, kandi aje guhagurutsa imigisha yawe yari yicajwe. Imigisha yawe yari yaravunaguwe, imigisha yawe yari yaravunaguritse. Yesu aje kuyunga, Yesu aje kuyihereza umugisha, Yesu aje kukwibuka, Yesu aje kukurengera. Haleluya, haleluya, haleluya we. Yewe mubyeyi, haguruka, haguruka. Egera hino bugufi cyane. Egera hino bugufi. Vayo. Yo, haleluya, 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 haleluya. Umwuka w'Imana arimo kumbwira ngo uwo musozi nawe uraritaburitse mu izina rya Yesu. Uyu munsi Imana yakuzanye kugira ngo
ngo ivugane nawe. Wari umaze iminsi wumva hari umwuka w'urupfu uri ku buzima bwawe, wumvaga ibihe byo gusenga byagiye kure yawe, ariko umwuka w'Imana yongeye gukinguka kuri wowe. Umwuka w'Imana yongeye gukinguka mu muryango wawe, akwigaragarizaho bundi bushya. Mwuka w'Imana yambwiye ngo ugende ushaka umufuka umwe wa sima uwuzane hano, urangiza upfukame bagusengere. Nushaka unawikopeshe vuba cyane, nibirenga iminsi 7 utarabikora umwe. Nushobozwa n'icumu uzayizanye, Imana mwe kuzana umufuka wa sima uwuzane hano bagusengere ku bwawe, wicecekere. Nibamara kubigukorera bagusengeye uzampamagare gusa. Kuki Imana ikubwiye gutyo? Kuki Imana ivuganye nawe? Kuki gutumye icyo kiro? Kuki guciye ayo mande? Kuki guhaye icyo kizamini? Imana iri kumbwira ngo hari icyo ishaka gukora ku buzima bwawe. Imana irambwiye ngo hari icyo ishaka gukora mu muryango wawe. Ubutayu warimo burarangiye, ngo ariyo mpamvu uzengurukije umurwa. Hanyuma uvuga Imana wabonye kuri uyu munsi 14 z'ukwezi kwa mbere, umunsi udasanzwe, umunsi w'imbaraga, umunsi wo gusenya, umunsi wo kuritagura, umunsi wo kubaka bundi bushya, umunsi wo kongera komatana n'Imana, umunsi umurikira imbaraga z'ijuru. Uyu mwuka w'urupfu wakuzenguruka gahuragiye, izi ndoto z'imiruho zirasenyutse, uyu muruho uravunaguritse ku buzima bwawe. Yo, haleluya, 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 haleluya. Hari imbaraga zigitangaza, haleluya, o maraso ya Yesu. Hari imbaraga zigitangaza mu maraso ya Yesu masa. Imana ni umukozi w'umuhanga, Imana irahambaye, Imana ifite imbaraga, Imana ifite ubutwari, Imana ifite gukora, Imana ifite kugira neza, Imana irakubohoreye, Imana iguteje intambwe kandi guteye iteka, kuko mu bantu bari bagiranye urimo, ariko irambwiye ngo uributswe. Genda wicare uri gutera haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Imana iri kumbwira ngo komera. Ibitero urimo kugabwaho, ibigerageza urimo kugeragezwa, Imana irimo imbwira ngo isohoje icyo yavuze kuri wowe. Amina. Nuko ikwibutse, nuko igushyize hejuru. Imana iri kumbwira ngo irakurengeye. Haleluya, Amina. haleluya, Amina. ngo niyo haba mu gitondo iratabara Imana, ngo yaba bugorobye igatabara, ngo yaba ari nijoro igatabara. Ntabwo igigira igihe itabara, cyangwa igihe irakagutabara. Haleluya, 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 amen. Amina. Imana irambwiye ngo ivanye gereza ku buzima bwawe. Mana urakoze. Imana irambwiye ngo igucyarije umuhamagaro, kuko ariyo ikongereye yahandi magarati. Imana irambwiye ngo irakuzamuye. Amina. Imana irambwiye ngo irakuzamuye. Imana irambwiye ngo irakuzamuye. Uru rusengero Imana irimo imbwira kwije kurusana bundi bushya.
uru rurasenyutse, hahagurutse urundi rusengero rushya, urusengero runini cyane, urusengero rukomeye, urusengero rufite inkingi nyinshi, urusengero rugari, urusengero rukwiwemo abantu, urusengero rw'amabati 240 rurazamuwe aha hantu, urwo rusengero rurazamuwe aha hantu, urwo rusengero rurubatswe mu izina rya Yesu, kuko igicaniro cyamaze gusanwa, igicaniro cyamaze gusanwa, icyo gicaniro gihawe imbaraga, ubusabe bwanyu buhawe agaciro n'Imana. Imana irambwiye ngo ibaguriye urusengero kandi irarusanye mu izina rya Yesu. Amena. Mwuka w'Imana ari kumbwira ngo iby'umuhingo bisubiwemo, kuko ibahaye kugira amanota meza, kuko ibahaye kwibukwa, kuko ibahaye kubarengera. Imana ibahaye ubumwe hagati muri mwe, Imana irabatabaye. Haleluya, Amena. haleluya. Amena. Nta korari ishaka ubumwe ngo ihaguruke maze ngira icyo nyibwira. Haleluya, ngo ngira icyo nyibwira. Haleluya, yo, haleluya, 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 haleluya. Akiribuye, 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 akiribuye ry'imbaraga, akiribuye ryo kurema, akiribuye ryo gukingurirwa, akiribuye ryo kwakira, akiribuye ryo komatana n'Imana, akiribuye, akiribuye, akira Kristo nanone bundi busa, akira, akira, akira. Nimwakire mu izina rya Yesu. Amena. Baririmbye mwakire ubumwe, abamaze kubwakira mwicare. Nari humura, uyu murimo si uwawe, uyu murimo si uwawe, uyu murimo si uwawe. Imana iri kumbwira ngo abarimo bagutunga intoki bazisubize inyuma. Yesu atarakara ku bwabo, bakavunagurika, ibuye wari wikorera ikabagwira. Yego. Iravuga ngo wari zagwira rizagira ute? Zamuvuna. Kubera ko atavuga Rabi, tutave. Ingo pariki yaguhamagaye, yakugize uyu niyo yari ifite n'icyo ishaka. Kizasohora babyemere, kizasika babyange, kigomba kubaho ni ngombwa mu izina rya Yesu, kuko igicaniro cyamaze gusanwa mu izina. Abanyamuhingo oye, Oye, oye. abanyamuhingo amena, abanyamuhingo tujye mu mwuka. Haguruka. Haleluya. Yesu acho nashimwa cyane. Yesu nahimbazwe burundu. Njya nduhukira mu mwuka, naho naba naringiye gupfa, iyo ngeze mu mwuka njya nduhuka, njya numva Imana ikora, njya numva Imana itabara, njya numva Imana isubiza. Haleluya, haleluya, Amen. haleluya, haleluya we. Amena. Ezekieli kama komando. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Uwiteka azongera atoranye, byemere byange, Uwiteka azongera atoranye. Haleluya. Amena, amena. Witera abantu umugongo, nane duhana umugisha. Haleluya. Uyu mugabo mwamubonye, namubonye, nta muntu ufite iyerekwa rye ngo aritambutse. Ni wowe. Imana iguhe umugisha. Haleluya. Imana iri kumbwira va mu byo urimo kwibwira papa, utambika ibirenge bicika, bibemo neza. Wayiburanye iki? Wayisanze uburiki? Niko irimo imbwira. None uri gutambika ibirenge ubijyana. Oya mubwire. Haleluya.
Amen. Imana igushaka hano, Imana igushaka mu murimo wayo. Imana irambwiye ngo wowe uze ube umuterankunga. Ni ukuri uramutse uguze ikarito y'amazi abaririmbyi bagiye kuvuga ubutumwa, ntuzayibaza abaririmbyi, uzayibaza Imana. Ijambo ryarambwiye ngo tuyigaragareshe ibyo dutunze, kandi haleluya, Amen. hijya yita kuri twe. Uza abagabo b'ibihangange bari aha hepfo, uza abagabo b'ibihangange bari mu tubari, uza abagabo b'ibihangange uyu mwanya bagiye kuryoshya, uza abagabo b'ibihangange bamaze gutwikirirwaho agataka. Wayihaye iki? Wayihongerereye iki? Kwitarya ruswa hari inzira wabikoresheje, mutubwire. Ntacyo. Imana itugirire neza cyane. Amen. Imana iri kumbwira ngo wiri gushakisha amafaranga, byaranze. Nageze mu ntoki zawe amera nk'ivumbi rigurutse. Mu rugo ujya wibaza, se ni umugore w'inyatsi narongoye, se ni inzira ncamo mbi, n'abantu babi, mbese ukigira inama ukabura igisubizo. Ariko igisubizo nakizanye, none zamurira Imana icyubahiro. Amen. Amen. Imana yambwiye ngo yaguhaye byose, ariko ntabwo wari uzi uko ubigenza. Icyo ngicyo uracyubaha, nagira ngo nkubwire icyo ukomeza kurushaho. Mbere na mbere ubyutse, magoti chini ya ulinzi. Haleluya. Ya yindi tabara, ya yindi itajya yibagirwa, Ukuri. ya yindi kora ibyo ndi gukora. Mu gitondo burabyutse, turi kumvikana, twaje kwigara kugira ngo tubumwe, uze twabumwe tutari guhuza ubumwe. Oya. Nuko ufite rimwe yafashe udafite rimwe akagira nawe ako gace, nuko bikamera neza mu izina Ya Yesu. mu gitondo ubyutse hamagara Yesu, Yego. umubwire ngo data ndagiye, ngiye mu kazi, ngewe unsange wahageze, sinabishobora unshoboze, ngweretse umuryango wanjye wuhe umugisha, nanjye nkomerezwe nawe, ibindi si ibyawe. Nutaho uzambwira, kandi ukigera mu rugo nanone uzongera upfukame, yihamagare. Ugiye kurya senga, buri kimwe manza umenye ngo presence yawe ni condition Imana iguha. Manza usenge, haguruka. Imana iri kumbwira nkubwire iri jambo. Hari impfu nyinshi Imana yakurengeje uzi, hari inzobo nyinshi Imana yakuvanye muzi wibuka, zimwe zigutera kuvuga ati dore Imana irambwiye ngo iragarutse. Usengere n'umugisha w'imodoka Imana igukinguriye. Rwose mbonye Imana iguhaye imodoka Daihatsu nziza cyane ikomeye, mbona Imana irayigukinguriye. Ibi ntiwabyumva uyu mwanya, ariko nibisohora uzavuga ati yewe hari umuhanuzi twigeze guhura, hari umuhanuzi wabivuze adafite isoni mu materaniro abantu bateranye, arabitinyuka arabivuga. Ndabivuze kubera ko si ibyanjye ngo mbitahane, n'ibyawe byakire mu izina rya Yesu. Amen. Yenda wicaye. Amen. Haleluya. Amen. Abantu bavuganye n'Imana mariage zikaba zimaze iminsi, muhaguruke, hari ubumwe dufitanye n'Imana. Muhaguruke muri aya materaniro, wowe wihagurukire gusa, ntugire icyo uvuga. Umuntu Imana yavuganye nawe ijambo mariage,
haleluya. Aba nibo bageni dufite, nta bandi bageni. Nta wundi muntu Imana yabwiye ko izamukorera mariage, mwese mwarazikoze. Haleluya. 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 Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Mwegere hano bugufi. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Yesu nashimwe cyane. Mwanasanishije. Yo, haleluya. Ngiye kuvuga aya magambo muyasubiramo. Mwami Yesu, utubabarira ibyaha byacu, utubabarira amafuti n'amakosa watubonyeho, naho twaba twarahemutse byinshi. Basi wite kuri urugendo twakoze uyu munsi. Wibuka isezerano wadusezeranije, ukaritwiringiza, iryo ngiryo tukaryizera, icyo ngicyo kikajya kitumara umubabaro, kikanadukomeza kuba mu nzu yawe. N'uyu munsi duhari, n'uyu munsi duhari, n'uyu munsi duhari, utwibuke Mana. Muzamura ibiganza byanyu, twibuke Mana, utwibuke Mana. Ukingura isezerano wadusezeranije, ukingura isezerano wadusezeranije, ukingura isezerano wadusezeranije. Ibyari byicariye amasezerano yacu ubikubiteho ririya buye, kuko uwo rizagwira wese azavunagurika. Nibimara kuvunagurika ibyari biyicariye amasezerano yacu, nta yindi ngomyi turi bugire, kuko igicaniro kigiye gusanwa. Tumaze kwakira iyo ntsinzi, tumaze kwakira ibendera, tumaze kwakira uku kuboko, ukuboko k'ubutabazi, ukuboko ko kurengerwa no kugirirwa neza n'Imana. Uyu munsi dutahanye mariage zacu, uyu mwaka turazisohorejwe mu izina rya Yesu, kuko tubaye umwe nawe. Amen. Abantu badafite ishari mutere haleluya ku bw'aba bantu. Imana ibampera umugisha, mwicare. Yesu wacu nashimwe cyane. Ndagira ngo dusengane n'abantu mu buryo bukurikira, kuko turasoje. Ijambo ryarambwiye ngo ariko ngo ugushikamishijeho umutima Uwiteka we uzamurinda ab'amahoro masa, kuko akwizeye. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ndabona amayereko atandukanye kuri buri muntu wese uri hano, ariko umwanya wo kubayagezaho niwo nawe. Umwanzi w'ibihe ni iki? Nta masaha. Ariko ndikumva hari ijwi riri kuza muri ngewe. Mwari uriya mubyeyi twabwiye aza n'umufuka wa sima. Hari abantu bagize ishyari ariko ry'ibyiza. Bo bavuze ngo agura agafuka ka sima, twe twakabura se. None se twewe nitwakazana Imana ikaduha umugisha? None se bano bantu twababuza? Aba bantu twababuzara? Oya. Reka rero uriya wababimburiye aze, n'abandi baze, tubasabire umugisha hamwe. Nge ndumva ari ntacyo bitwaye. Ngwino.
Haleluya. Nawe ushaka kumwiyungaho ngwino. Haleluya. 11,500 uheruka kubaka ryari? Aha, 11,500. Mperuka ahubwo kageze kuri 13,500. Ariko hashije nk'imyaka 2 nibwo nari ndi kubaka. Narimo kubakira Imana. Haleluya. Ushobora kuvuga ati rero 11,500 nanjye nayabona. Ngwino hano nabonye hakenewe imifuka myinshi, na hariya kubwiherero urebye nabi akaguru kamwe kagwayo. Nta muntu uri kumva nawe yazana agafuka? Nta uri kumva yazana agace se? Haleluya. Undi wagafuka yabonetse. Ugomba guhaguruka mu gatinya. Witinya. Ntihagire umuntu uvuga. Agafuka kiguza umugisha. Amen, amen. Nibyo yarakaguze. Nta wundi se? Nundi wese urukumva yagashiraho rwose naze. Utudufuka nge natwumvise. Muze muronke umugisha mu kwezi kwa mbere. Sibyo? Avuga ati nge ndazana ibati kujya turanyagirwa, kandi igicaniro tugomba kugira ute? Kugisana mu izina rya Yesu. Nawe agafuka wakazanye. Ntumbwire ngo wari wagatanze. Urakazana rwose nibyo, nta wundi. Mwizina rya Yesu, mwizina rya Yesu, mwizina rya Yesu. Uyu mugongo no kugukorera. Ujye uzana simi kubaka igicaniro cyawe, ukazana amabati agatwikira abantu ngo batanyagirwa. Uyu mugongo mwirukanyeho imbaraga za dayimoni. Mwizina rya Yesu. Mwirukanyeho abademo. Re sopeleto de sestra. No les ezote ankibe tutalankebo nibyo. Urakoze Mana. Urakoze Yesu. Kuko ushoboye byose. Kandi uri umukozi w'umuhanga. Uhereye no nibihe byose. Amen. Amen. Ucyecu. Murahiye Imana ya Aburahamu. Sogokuruza w'amahanga yose. Tera haleluya. Reba hano tere haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. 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 Amen. Amen. Muganga wacu ninde? Ni Yesu. Awukozeho rero. Azakora n'ibindi. Nukuri. Cyonze cyo tugiye guhura mu gitondo uri gushima Imana. Oye mwanzaniye umufuka hano wa sima tugasanike igicaniro koko. Muzajya muyarya amabenye gusa n'imbada. Yandi muyanywera umusuru. Zana agafuka ka sima twubake. Babarabaye. Mani tugirire neza cyane. Tuno dufuka 5 mushumba. Nibyo. Tudufuka 5 rero turahagije. Bari ko tubonetse. Ariko hari nabandi bari kurwana n'umutima. Abadiyakoni ba hano bajya bimana karago Imana bababarire. Mana data wa twese wera wa Isiraheli. Nibyo. Aba bantu basabiye umugisha guturutseho. Aba bantu basabiye imbaraga. Batanze isima haleluya. Batanze amafaranga ubaha amafaranga. Barakubakiye ububakire mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Bumviye umwuka wawe wera. Nawe ubumvira ubusabe bwabo. Bumviye ijwi ryawe. Nawe data wumvira ryabo. Kuko ijambo ryarambwiye ngo umwungeri mwiza haleluya ngo apfira intama ze, ngo kandi ngo yari kure ziramwumva, ngo zijya zumva ijwi rye zikamumenya, ngo nawe yazibonye arazimenya, niyo yumvishe amajwi yazo ngo arazimenya. Aba bantu basabiye umugisha w'amajyana amazi. Iki kiru batanze imbere zawe kibabere igikondo cy'umugisha,
kibabere izahabu, kibabere ifeza, kibabere ubwihisho, kibabere mituweli, kibabere transport, kibabere inzu mu izina ryawe Yesu. Amen. Nukuri ni mwakire igitangaza cy'Imana, mwakire umugisha w'Imana, mwakire kugirirwa neza nawo. Haleluya, haleluya. Uyu ni dayimoni, reka tumwirukane mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Zezezo peleto de sese trave. Dayimoni sohoka muri aya mavi, sohoka muri iki kirenge, sohoka. Hey! Lezo teleto de sese trave. Sohoka dayimoni, sohoka, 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 sohoka mu izina rya Yesu. Ndatura gukira mu izina rya Yesu. Ndatura imbaraga z'Imana ku buzima bw'uyu mubyeyi. Ndatura imigisha idasanzwe kuri we uhereye none n'uyu mwanya n'ibihe byose. Amen, amen, amen. Haguruka mu kwizera Yesu agukoreye igikomeye. Haguruka mu kwizera Yesu agukoreye igitangaza. Haguruka, haguruka, haguruka. Yesu arakora. Komera Imana amashyi, komera Imana amashyi, komera Imana amashyi. Tambuka wemye, tambuka buhoro buhoro, tambuka. Yesu arakora igitangaza, tambuka. Yesu akoze imirimo n'ibikomeye. Tembera buhoro buhoro witonze. Yesu hari icyo akoze mu ruhande rwawe. Mutambuke mwicare, mutambuke mwicare. Yesu aragikoze, Yesu aragikoze, Yesu aragikoze. Akira gukira, akira gukira, akira kubohoka. Iyi mishaganyuro iragufashira kurekuye nawe Imana igikoze. Haleluya, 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 haleluya. Izadukora amadedi tunyuze ku marembo y'abarupenze. Tunyuze mu marembo, izadukora amadedi tunyuze ku marembo y'abarupinzi. izadukora amadedi tunyuze ku marembo. Iye ngo mumvugire ngo Imana, mumvugire ngo Imana, mumvugire ngo Imana itari mbaya. Imana ivuga bikaba. Mumvugire ngo Imana, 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 mumvugire ngo Imana. Oh, haleluya. Kongere haleluya, bese haleluya. Genda wicare mu izina rya Yesu. Nukuri Imana n'umukozi w'umuhanga. Imana nayibonye ivuga, Imana nayibonye ikora, nayibonye itabara. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Hari imigisha ngiye kwatura ku buzima bwawe, hari imigisha ngiye kwatura ku muryango wawe, hari imigisha ngiye kwatura aho uherereye, hari imigisha ngiye kwatura mu kazi ukora, hari imigisha ngiye kwatura mu buzima bwawe bwa buri munsi. Baza umutima wawe, ntaraturiye imigisha. Ese Yesu naba mfite ubumwe nawe? Ni wumva udafite ubumwe na Kristo, ubwire Yesu ati Yesu mbabarira. Numara kumbabarira umpereze kugira ubumwe nawe. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya. Amen. Ibaza icyo kibazo, ese Yesu ire neza cyane. Amen. Yesu. Yesu. Mana data wa twese wa Israheli. Nibyo. Ndasenze cyane nsaba ubumwe bwawe ngo buze bubane natwe. Amen. Ndasenze cyane nsenga ngo ubumwe bwawe butuzeho. Ubumwe buze ku bagabo, ubumwe buze ku bamama, ubumwe buze ku basore n'abakobwa, ubumwe bwawe buze ku bana bato, ubumwe bwawe buze ku banyamasengesho, ubumwe bwawe buze ku baririmbyi, ubumwe bwawe buze muri karitsiye, ubumwe bwawe buze mu bibazo turimo, ubumwe bwawe buze. Haleluya. Oh haleluya. Mu nzira zose duca. Amen. Twatangiriye ku ijambo rivuga ngo kubwo Umwami Imana azantabara, nicyo gituma namwara, nicyo gituma nkomera mu maso hanjye, hagakomera hakamera nk'urutare.
kandi nzi yuko nazakorwa n'isoni. Nibyo. Haleluya. Turaguhamagaye Yesu. Satani asubirana isoni zari zigiye kudukora. Satani asubirana ibimwaro twari tugiye kumwara. Abari babyohereje bagumana ubutunzi bwabo. Abari babyohereje bagumana imari zabo. Abaturoga bagumana ibirosi byabo. Mu izina rya Yesu turabibajugunyiye, turabibasubije mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Twe ntabwo turaba kamere, ntabwo turaba gakondo, ntabwo turaba barosi, ntabwo turaba kera, ahubwo tubaye basha, kuko tubaye basha na Kristo. Twakiye ubusabane, twongeye gusabana n'Imana, twongeye gusabana na Kristo, twongeye gusabana n'umwami wacu, twongeye gusabana. Haleluya. Nawe akaba tugize ibuye ry'agaciro, rimwe ryo kwa bene Yakobo, rimwe riri mu yatoranijwe, rimwe riri mu y'agaciro. Haleluya. Izina ryawe nirini nahazwe. Twakiye uwo mugisha, twakiye uwo muhezagiro, twakiye icyo gitangaza, twakiye mariage, abarwayi twakiye gukira. Haleluya. Abarwayi twakiye gukira, imbohe twakiye kubohoka, abari baremerewe twakiye kuruhuka. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, in the name of Jesus my God. Haleluya. Mu izina ryawe rikomeye. Amen. Yesu, twakiriye iyo nsinzi, twakiriye iryo bendera, tugukomeye amashyi tukuvugiriza impundu mu izina ryawe Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Samura haleluya mu ruhande rwawe. Wewe ubohotse zamura haleluya. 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 Amen. Reka dusengane. Weho wasize abarwayi, weho urwaye twateranye uyu munsi, zamura ikiganza, zamura ikiganza aho uhagaze. Waba uri kunyumva uri ku bisasiro, waba uri kunyumva uri ku musozi baguseka, waba uri kunyumva uri ku kidendezi, zamura ikiganza. Tugiye gusengera abarwayi, tugiye gusengera abarwayi. Ndabyumva ko imbaraga zikiza zururutse, ndabyumva ko imbaraga zikiza zururutse mu izina rya Yesu Kristo. Fata mbiri byari biteje abarwayi kurwara, ibyo ndabisenya mu izina ryawe. Herote de société azabine godese ankide godestide. Aba barwayi nakiriye gukira ku bwabo, twakiriye aya mashimwe masha barimo gutambutsa. Ndimo ndabibona ko hari abasohotse aka kanya bakize, ndimo ndabibona ko hari abizeye bakize, hari abatwumvishije muri aka kanya bakize, hari abatwumvishije muri aka kanya bakize. Hari abarwayi batatu ndimo ndabibona, hari abarwayi batatu batwumvishe muri aya materaniro, baje rwose bamerewe nabi, ndimo ndabona biyongera, baje batanabishaka, ariko Imana irabakijije ndetse barabyumvishije nabo ubwabo. Wowe uri kumva ukize tera haleluya mu ruhande rwawe, kuko Yesu agukijije, kuko Yesu agukijije. Zamura haleluya mu ruhande rwawe, zamura haleluya mu ruhande rwawe, zamura haleluya mu ruhande rwawe. Yesu agukijije. Amen. Amen. Hari abaje gusenga mu kazi byaranze, akazi barakabuze, abagafite ntacyo bakikabonamo. Zamura ikiganza dusenga Imana. Ndagira ngo ngubohoreze, ngiye kwatura umugisha kuri wowe gukora, ugiye gutangirana n'uko kwezi uri gukora, kandi uzasoza umwaka uri gukora. Abohoje ubuzima bw'uyu muntu, iyi nyatsi yamubuzaga gukora no kunguka, ndayisenye mu izina ryawe, ndayibohoje mu izina ryawe, ndayitwitse mu izina ryawe. Akira gukira, akira kubohoka, akira gukora, akira akazi k'umugisha, akira gukora akazi kunguka, uhereye none n'ibihe byose mu izina rya Yesu. Amen. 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 Yo, kanseri zirakira, sida zirakira, abafite ubumuga baragenda. Izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro. Yesu akugiriye neza, Yesu aragutabaye, Yesu arakurengeye. Weho wari udafite icyerekezo, Yesu aguhaye icyerekezo. Zamurira Yesu icyubahiro, uguhaye icyerekezo. Haleluya, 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 haleluya. Yesu akugiriye neza.
Yesu akugiriye neza nawe. Amen. Yesu akugiriye neza nawe. Amen. Yesu akugiriye neza nawe. Amen. Imana irimo kumbwira abantu bumvishira ijambo. Imana hari icyo ikoze ku buzima bwawe. Amen. Imana irabatabaye. Hallelujah. Imana irabarengeye. Imana ibahaye agakiza ku buntu. Amen. Hari wari uri gusaba imbaraga z'umwuka wera. Izo mbaraga Yesu arazikinguye ku buzima bwawe. Zakire mu izina rya Yesu. Zakire mu izina rya Yesu. Zakire mu izina rya Yesu. Hari uwari umaze iminsi arimo gutukwa, yarabuze amahoro mu rugo, bamuciraga inkoni muri famiye, bakwise umurozi utari umurozi. Humura, zamura ikiganza dusenga Imana. Amen. Yesu akugirire neza. Amina. Zamura ikiganza dusenga Imana. Hallelujah. Mana data wa twese ndasengeye uyu muntu, yaba ari hano muri aya materaniro, yaba ari na nyuma yaho, yaba ari mu rugo iwe cyangwa ari mu kazi, aho yaba ari hose ntibindeba. Ikingenzi nuko mubohojeho uwo mwuka mubi, uwo mwuka w'ibitutsi, uwo mwuka wo gusebywa, uwo mwuka wazirikaga imigisha ye, uwo mwuka wamwiciraga ubuhamya, uwo mwuka wicaga reputasiyo ye, uwo mwuka wangirizaga temwanyaje yiwe, ndawusenye, ndawuhagaritse mu izina rya Yesu. Akira gukira, akira kubohoka, akira kugirirwa neza. Urakoze Mana kubw'icyizere utugiriye, ukavugana natwe kuri uyu munsi. Akira aya mashimwe, akira iki cyubahiro tukuzamuriye, tugukomera amashyi, tukuvugiriza impundu. Amen, amen, amen. Urakoze cyane. Umwami Imana duhana umugisha, izina ry'Imana rishyirwe hejuru. Yo, haleluya, haleluya. Ongera uzamurire Yesu icyubahiro niba hari icyo akoze mu ruhande rwawe. Haleluya. Ongera upepere Yesu niba hari icyo akoze mu ruhande rwawe. Ongera upepere Yesu niba hari icyo akoze kuri wowe. Imana itanze ubwenge ku babyeyi basabiraga abantu ubwenge, bari babuze ubwenge mu mashuri. Lepere soze sestide, zekine gode stide. Imana irimo imbwira ngo ifunguye imigisha. Imana ibahaye umwero abatekerezaga ko murumbije. Imana ibaremeye ubuzima bushasha, niko irimo kumbwira. Donse pelento de se abire gode stide. Nimwakirize imbaraga z'Imana, nimwakire iki gitangaza cy'Imana, nimwakire uyu muriro utwitse imyuka mibi ukongoye gukora kwa Satani. Nimwakire, nimwakire, nimwakire. Ushimwe Mana data wa twese, ushoboye byose, uhereye none n'ibihe byose urakoze. Amen. Haleluya. Mana ni igitangaza, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Amen. Ibaga ihibereye Imana y'amahoro. Mvugira ngo amen. Amen. Ngiye narindi mu bitaro, ndavuga ntuwiteka Imana, Noheri n'ubunane bibaye ndi mu rugo, nzashima izina ryawe. Mvugira ngo amen. Narindi mu bitaro rero mbona Imana, byabaye ndi mu rugo kuko nari maze umwaka mu bitaro, narazengurutse ariko imirimo y'abera izibukwa. Mvugira ngo amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndi muri sehashika, hari abaje gusengeramo, baravuga bati mubye hari ifu ibiro 2 watanze ku murimo w'Imana, Imana irabyibutse ikijije umwana wawe. Amen. Mvugira ngo amen. Amen. Haleluya. Amen. Ntabwo nayitanze mu batisita, nta nubwo ari muri ADPR iwacu, ahubwo ni ahantu mu badivantiste baba bari kwitanga. Mbona nta kindi kintu mfite, ndavuga nzatanga ifu, ariko Imana y'amahoro irabimenya. Vuga ngo yarabimenye. Amen. Haleluya. Amen. Ndangije mbwira Imana ngo niwabikora nzagushima. Umutambyi Imana imuha umugisha, yabivuze yarabirimo kandi yari yarabibonye. Imana yamuntumyeho cyane, Imana imwagurira imbago kandi musukiye amavuta. Mvugira ngo amen. Amen. Muvuge ngo amavuta mwomeho. Ndayakiriye. Haleluya. Amen. Twaje gusenga hano, ariko naye nabwiye Imana ngo urusengero nzinjiramo rwa mbere nkimara kuva mu bitaro hari icyo nzakora. Vuga ngo amen. Amen. Amafaranga
ayabara arebe ko bwuzuye. umukozi w'Imana nanje ku mabati ye nzashyiraho 3,000 nshyireho na rya rindi ryanje hariya mashikumana ariko jewe nzashyiraho iryanje bati hariya niryo rizaje imbere. noneho ku bwa mukozi w'Imana nzashyiraho 3,000. Amen. hari undi mubyeyi witwa Godansi manza yatashe yambwiye ati nace nubwo ngiye icyo baravuga haba sima haba ibati mbaye nsize 2,000 nzashyiraho n'ayandi bati ryuzuye. Imana Amen. muvuje ngo Imana imuhe umugisha. Amen. Ko mutangiye kurakara mucuririra Imana. Amen. Amen. Haleluya. Nta wundi wantera inkunga. Nshuti yanjye nari mvuye. Nari ngiye. Amen. Nukuri. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uyu musitsi waje hano Imana imuhe umugisha. Amen. Yarashe kubyuyu ariko natwe aratubabazaga. Hano mpafite imihigo myinshi none nayirangiza ariko nzagutwerera 2. Amen. Ujye ngo amen. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Imirimo y'abera izagira ite Izibukwa. yakijije umwana wanje ari ifi 2 nagize nte natanze. Bonye ndi mubyeyi Imana kumugisha. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen.